Danger Zone Music. Zibra yavuze ko inshuti mbi irutwa n'isengeri, avuga ko Kigali ikennye irutwa na Ruhengeri. Umutima w'umuntu niwe ugomba kuba umwungeri we, nyir'umushibuka mubi ni wowe kamegeri we. Buri rutaro unshyuhirije ni wowe urwokerezwaho, igiti ushinga si Morodekayi uzamanikwaho. Iminsi wanteze ko nayirengeje, urashaka iki? Ko narenze ibyo wanteze mu muryango byantwaye iki? Kurara ucuragura uzenguruka inzu wambaye ubusa, mitego n'imito ngero yawe byafashe ubusa. Babazwa nuko nteka inyama wowe wishwe n'isari, nigurira ipantaro n'inkweto ukicwa n'ishyari. Umuntu twakuranye ariko duhora duhanganye, umuntu twiganye ariko duhora dushyamiranye. Nasanze uri umwe mu nshuti zitamfitiye akamaro, niko gufata umwanzuro wo kudubura baro. Wampishe kunyanga nanjye nkuhisha ko nabimenye, wanyububyeho kenshi nkuhisha ko nakubonye. Burya koko ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu, wancukuriye akobo kenshi Imana incira akanzu. Babazwa nuko uyoyoma njye ntaratesitinze, babazwa nuko linki yawe ntayisheyarinze, babazwa nuko akavumo kanjye ngo gahoramo sho, babazwa nuko mpinduranya abana bo kurya posho. Nkugura imodoka nte twarasangiraga ifege, ngo mbona akazi nte n'ukuntu ukeka ko ndi feke, ngo nakurushije amanota nte ntakore tide, ngo menyana n'abakire nte mu mutwe ndi vide. Niba ibyo nkora bikurya mu mutwe uzanasara, niba ushimishwa no kumvuga nabi uzanasarara. Uzace n'ahandi njye sindi nzira ntukangendeho, uzaparika ahandi sindi sitasiyo ntunindeho. Ukeka kuri genge kuko wiyahuza droge, ukeka kuri digitale kandi uranaroge, ukeka ko ufite ijwi kandi you sound like a frog, ukeka ko nakubahaga kandi byari brage. Ndi ka gati ko ku mugezi katewe n'Uhoraho, uretse nawe n'izuba ntacyo ryagahungabanyaho. Inshuti icyuye igihe fata pansiyo ntunsazireho, ndakwihanangirije cyane atansiyo ntunshingeho. Burya ngo akataramagara bajya ku isoko, wibuke kurucira mukaso rugatwara nyoko. Cunga izamu ryawe kuko iryanjye ririmo puma, jya wiherera aho weretswe ungabanyeho ubusuma. Kanyoni kagurutse katavuze bakita kana, umviriza nubwo ukuri kuryana mu matwi sana. Umwana utari uwawe umuhata inzoga n'itabi, njye duwa Eva kuko bene Adamu muri babi. DJ Kira's on the beat.